data reka nongere mbaye ikaze mu gice cya gatatu cy'icyigisho cyacu twahanyita igira iti ukwisubira kw'ibyabaye mu gihe cya Esiteri. Aha ngaha turimo turareba umusaraba cyangwa se ibibazo ubwoko bw'Imana bwanyuzemo muri kirya gihe, tukabigereranya n'iby'ubwoko bw'Imana buzongera kunyuramo mu minsi ya vuba. Mwibutsa ko ibyo turimo kurebera hamwe yego ni ibintu bizanyurwamo n'ubwoko bw'Imana muri rusange, ariko by'umwihariko itsinda Bibiliya yita 144 bisangwa mu gitabo cy'ibyahishuwe igice cyaho cya 7. Mu gice rero cyabajije kino twasoje tureba yuko nk'uko byagenze mu gihe cya Esiteri n'ubundi hazabaho itegeko ry'urupfu. Ariko mbere yuko noneho dutangira, reka twongere twibutse mu ncamake ibyo byaranze itegeko teka ry'urupfu ryo mu gihe cya Esiteri. Twabonye ko icyambere cyariranze ni uko iryo tegeko ryari gikwira ku isi yose. Twasomye muri Esiteri igice cya 3 ku murongo wa 12 hagira hati: bukeye ku munsi wa 13 w'ukwezi kwa mbere bahamagara abanditsi b'umwami, bandika ibyo Hamani ategetse byose babyoherereza ibisonga by'umwami. Urabona aha ngaha umwanzi mu by'idini ubwoko bw'Imana yari Hamani, nk'uko mu minsi y'imperuka abanzi b'ubwoko bw'Imana bazaba ari abakuru b'amadini abo Hamani ahagarariye. Ariko urabona barimo gutanga amategeko yicisha ubwoko bw'Imana, ariko akaza ariho kashe y'umwami cyangwa se n'ubutegetsi mu bya politiki. N'ubundi amategeko azashyirisha ubwoko bw'Imana mu bibazo mu minsi ya vuba azaza asa naturutse kuri leta, ariko mu by'ukuri leta yinjiriwe cyangwa se hari amajwi yumvishe ku bahagarariye amadini, nibo mu by'ukuri ayo mategeko azaba abaturutseho. Niyo mpamvu nanga bavuze ngo bandika ibyo Hamani ategetse byose babyohereza ibisonga by'umwami, nk'aba guverineri cyangwa se nk'aba gitifu n'urugero, n'abatware b'intebe batwaraga ibihugu bye byose, ibihugu by'umwami n'ibikomangoma byo mu mahanga yose, igihugu cyose uko imyandikire yacyo iri n'ishyanga ryose uko ururimi rwaryo ruri, babyandika mu izina ry'umwami Ahasuwerusi, bashyiraho n'ikimenyetso cy'impeta ye. Nguko uko itegeko ryari ikimenyetso cy'umwami ryaje, ariko mu by'ukuri ari itegeko rishyirisha ubwoko bw'Imana mu bibazo. Nusoma mu Migani igice cya 7 twabonye ko mu by'ukuri itegeko rizashyisha abantu b'Imana mu mage cyangwa se mu mazabira, nk'uko biri mu byacu igice cya 13 ni itegeko Bibiliya yita ikimenyetso cy'inyamaswa. Naryo ni itegeko rizaza riturutse kuri leta kandi riza rivana umudendezo w'ubwoko bw'Imana, kandi abatarikurikiza bagashyirwa mu bibazo. Iryo tegeko rizaza ari ikimenyetso cy'inyamaswa, mu yandi magambo rizaza ari urusobe cyangwa se imbusane y'Imana yita ikimenyetso cyayo. Ngira ngo nusoma mu gitabo cy'Imigani igice cya 7 ugahera ku murongo wa 2 haravuga ngo komeza amategeko yanjye ukunde ubeho, n'ibyigisho byanjye ubirinde nk'imboni y'ijisho ryawe. Urabona aha ngaha baravuga ngo komeza amategeko yanjye ukunde ubeho, mu cyongereza ni commandments, ni law cyangwa se Torah. Aha ngaha bavuga ngo n'ibyigisho byanjye, ubundi ibyigisho nabyo ni commandments, kuko uko iki gice cyanditse agenda avuga ijambo rimwe ariko akarisubiramo mu magambo atandukanye. Nusoma reka dusome nk'iki gice cyose uko nagenda avuga amagambo amwe ariko yasubira. Baravuga ngo mwana wanjye komeza amagambo yanjye kandi amategeko yanjye uyizirike. Urumva ari ikintu kimwe kuyakomeza cyangwa se kuyazirikana no kuyizirikaho. Ku murongo wa 2 komeza amategeko yanjye ukunde ubeho, n'ibyigisho byanjye ubirinde nk'imboni y'ijisho ryawe. Mu yandi magambo wirinde nyine kugira ngo ukunde ubeho. Rero nusoma iki gice cyose agenda avuga ijambo rimwe akarisubiramo. Niyo mpamvu anga bavuga ibyigisho mu cyongereza ni commandments, n'ubundi ni amategeko aba kivuga. Amategeko angahe? Amategeko 10. Nubwo anga bavuga ngo n'ibyigisho byanjye ubirinde, ubundi n'amategeko yanjye uyarinde nk'imboni y'ijisho ryawe, nk'imboni y'ijisho ryawe uyahambire. Ni ku murongo wa 3 uyahambire ku ntoki zawe. Ngira ngo dufite intoki 10. Urumva ko arimo aravuga amategeko 10, kuko uyahambira ku ntoki zawe buri tegeko rizajya ku rutoki rumwe. Uyahambire ku ntoki zawe ubyandike ku nkingi z'umutima wawe. Urumva aha ngaha arimo aravuga ngo amategeko y'Imana b'ikimenyetso ku ntoki, nk'uko mu gutegeko wa 2:6 aravuga ngo abe ikimenyetso ku kuboko cyangwa se ku kiganza. Aha ngaha aravuga ngo abe ikimenyetso ku ntoki no mu mutima. Kenshi birivuze mu mutima n'undi ibivuga mu bwenge, naho umuntu atekereza afata imyanzuro. Ntabwo ari umutima nk'uyu nguyu, kuko abantu mwize biology ntabwo umutima utekereza. Icyakora ukoreshwa nk'ikimenyetso cy'ubwenge cy'amarangamutima cyo gukunda. Amategeko yanjye uyandike mu ntekerezo zawe cyangwa se uyandike mu mutima wawe kugira ngo uyakunde. Rero urabona ko itegeko ry'Imana nuramuka ufashe amategeko yayo ukayizirika ku ntoki 10, ubona ko itegeko rya 4 rizaza riri ku rutoki rwa 4. Urutoki rwa 4 rero nk'uko anga dusomye ngo umwami iri tegeko teka ashyira ikimenyetso rye. Abami b'iki gihe bajyaga bambara ikimenyetso cyabo ku rutoki rwa 4. N'ubundi ni itegeko rya 4 warisanga uramutse ukoze nk'ibyo Salomo avuze, nubwo yavugaga mu buryo bw'imvugo shusho, ariko ubundi
navuga ngo amategeko 10 yizirike ku ntoki zawe, urabona ko itegeko rya kane ry'isabato rizaza ku rutoki rwa kane. Urutoki rwa kane rero nirwo ikimenyetso cy'umwami Imana, nkuko nundi ababi bakira bajyaga bambara ikimenyetso cyabo ku rutoki rwa kane. Ngira ngo nunagenzura neza uzasanga n'abapapa bakigenza batyo, bambaraga ikimenyetso ku rutoki rwa kane. Nuko nyuma y'imyaka baje kurwambara ku rutoki rwa kane rw'ibumoso nk'ikimenyetso ndacy'isano cyangwa se isezerano ry'ubukwe. Ko nundi kera mu mico ya kera iyo umwami yajyaga kwima babyitaga ubukwe, nkuko mu gitabo cy'ibyabishowe ubona ko iyo Yesu agiye guhabwa ubwami bwe gutangira kwima baravuga ngo agiye kubaho ubukwe bw'umwana w'intama, kubera ko abagiye gutangira gutegeka abantu be, agiye kugirana nabo isezerano rihoraho. Ni nako rero hanga bizaba bimeze. Ikimenyetso cy'abami bisi cyangwa se kinyamaswa mu minsi imeruka kizaba ari kinyuranye cy'itegeko ry'Imana. Iryo tegeko ikimenyetso cyabaga kiriho nyir'ububasha ahategeka n'ibindi nk'ibyo, n'ibintu bitatu by'ibanze: territoire, poste ye n'ahategeka. Ni nako ikimenyetso cy'Imana kimeze mu itegeko rya kane. Usanga ko izina ry'umutegeka no Uwiteka Imana yawe, Yahweh, Yehova, ni izina rye bwite. Ahategeka ni mu isi no mu ijuru ndetse no mu nyanja. Hanyuma umwanya cyangwa se inshingano ye nuko ari umuremyi nyine, yaremye isi n'ijuru mu minsi 6. Icyo nicyo kimenyetso cy'Imana. Ni nkayo kwasha Imana akabikoresha iramutse nayo ikoresha agashimiza abantu. Rero nanga mu minsi imeruka hazaza ikimenyetso nacyo gifite ibyo bintu byombi, ariko ari isabato y'ikiganano iza iriho izina ry'undi muntu naka, territoire y'undi muntu uvuga ko ari Imana. Ni mpamvu dusomye ngo n'ibikomangoma byo mahanga yose, igihugu cyose uko imyandikire yakiri n'ishyanga ryose ukuri rwaryo ruri, babyandika mu izina ry'umwami Ahasuwerusi, bashyiraho n'ikimenyetso cy'impeta ye. Ntabwo byaje biri mu izina rya Hamani, no Hamani ari wari umwanzi ubwoko bw'Imana. Hamani mujyana mu mwami mu gidini, ahubwo mu by'ukuri iryo tegeko ryaje risa nk'irivuye kuri leta. Ni nako ikimenyetso cy'amaswa kizaza giturutse kuri leta, ntabwo kizaza giturutse ku banyamadini nyirizina. Icya kabiri cyanze iryo tegeko teka nk'uko twabibonye nuko ryashyizweho itariki ryari gushyirwa mu bikorwa. Turaza kubona ko n'ubundi n'itegeko teka ry'urupfu ryo minsi imeruka n'ubundi naryo rizaza ririho itariki rizakirirwa mu bikorwa cyangwa se mu ngiro. Ibyo twe twabisanye muri Esiteri igice cya 3:13 ahagira ngo nuko bohereza inzandiko bazintumwa zizijyana mu bihugu by'umwami byose ngo bice abayuda bose, abakuru n'abato, abana bato n'abagore, nk'uko ikimenyetso bavuga ngo gishyirwa ku bakuru n'abatoya, imbata n'umudendezo, mbese ibyiciro byose. Ni mpamvu rero ngo mu bayuda ngo abakuru n'abato, abana bato n'abagore babarimbure, babamareho umunsi umwe, ariwo munsi wa 13 w'ukwezi kwa 12 kwitwa Adari, kandi ngo bajyane ibintu byaboho iminyago. Icya gatatu cyaranze iryo tegeko nuko ryaje ari ingaruka y'urwango mu by'idini, ariko binyujijwe mu butegetsi bwa leta. Umwanzi ubwoko bw'Imana yari Hamani, ariko aya mategeko agiye gushyirisha ubwoko bw'Imana mu magi harimo kuza turutse kuri leta, ariko mu by'ukuri Hamani umukuru w'idini niwe wari ikibazo ku bwoko bw'Imana. Ibyo uko yari urwango rw'idini ariko runyujijwe muri leta uzasanga muri Esiteri igice cya 3:12 ndetse no 13. Ikindi cyariranze nuko abantu bose bari biteguye kurishyira mu bikorwa. Twabisenye muri Esiteri 3:14 hagira ngo maze bandikira amahanga yose bakurikije urwo rwandiko ngo bitegekwe mu bihugu byose ko bitegura uwo munsi. Ni itegeko teka ryazaga mu rurimi rwa buri shyanga, nta muntu utari kubasha kurisoma ngo azahera uko arishyira mu bikorwa. Tubona ko nanone ikindi cyariranze nuko umukumbi muto w'abasigaye bendaga kwicwa, mu by'ukuri ntabwo bari imbogamizi ku busugire bw'umwami mu bya politiki, ahubwo bari ikibazo ku busugire bwa Hamani mu by'idini no kuramywa. Niyo mpamvu iminsi yavuga ubwoko bw'Imana bitewe n'imbaraga y'Umwuka wera izagusukirwa, bazavuga ubutumwa bitume nyine cyo buhagarariye cyamamara. Ariko ibyo bizababaza n'abandi bari mu mwuga nk'uwabo, reka bivuge gutyo, abanyamadini, ariko n'undi bari ko bitabaze ubwoko kw'iki kwa leta. Nanone tubona ko kimwe n'andi mategeko ya Medi n'Abaperesi, iryo tegeko teka ry'urupfu ntabwo ryari kuvuguruzwa, ryari uko abayuda bose bagomba gutsenga, kandi ntabwo ryari guhinduka. Uzabisanga muri Daniel 6:8 yuko amategeko ya Medi n'Abaperesi ntabwo ajya gahinduka. Reka dusome gato amagambo dusanga mu gitabo Abahanuzi n'Abami, igitabo electronique akajya kwa 561 n'ibice 2. Hagira ngo Nehemiah White agira ati itegeko ry'Abamedi n'Abaperesi ntiryashoboraga kuvuguruzwa. Uko byagaragaraga nta byiringiro byariho, Abisirayeli bagombaga kurimburwa. N'ubundi tujye kubona ko isa nk'ibyo bizana itegeko teka ryo mbisi yavo. Urugero nusome Daniel 11 umurongo wa 44-45 turifashe bira negatifu nigerageza kwakora uko bishaka. Hagira hati nyamara inkuru ziturutse mu burasirazuba no mu majyaruguru
uyu ni umwami w'amajyaruguru ariko ni mu buryo bw'umwuka. Tubona ko igitabo cya Daniel 11 hari aho kigera abami ndetse n'ibihugu bahagarariye bikaba mu buryo bw'umwuka, cyane ko nyuma ya Kristo iyo tuvuga Babuloni yo mu byahishwe ntabwo ari Babuloni ya Babuloni, ni Babuloni y'umwuka. Iyo tuvuga Israel ntabwo ari Israel nya Israel. Rero umwami w'amajyaruguru ahangaha nubwo amajyaruguru babikoresha muri Yeremiya bavuga nuza Nebukadinezari ubwo yaraje kurimbura ishyanga ry'Abisirayeli, byagiye bivuga kenshi muri Bibiliya ngo ishyano riturutse mu majyaruguru, umwami w'amajyaruguru. Ariko ahangaha ntabwo ari Babuloni nya Babuloni, ahubwo umwami w'amajyaruguru ni Babuloni y'umwuka. Iyo dusanga mu gitabo cy'Ibyahishwe igice cya 17 tubona ko ari dini, iryo dini ni ubupapa. Ariko maraya cyangwa se Babuloni mu gice 17 tubwirwa ko ifite abana abamaraya kuko ni nyina wabo. Ayo madini rero ni amadini y'ibinyoma asangira inyigisho zayo za Kiliziya Gatolika, ariyo madini yayikomotseho. Niyo ahangaha hagarariwe n'umwami w'amajyaruguru, ni ubupapa n'ibindi bintu byose n'andi madini yose afatanyije nabo. Ni iyobokamana yego bemera Imana ariko iyobokamana ripfuye, bitandukanye n'umwami w'amajyepfo muri iki gice cya Daniel 11 we ni ubuhakana Imana. Urumva ko bose n'abanzi b'Imana, nuko umwami w'amajyaruguru we aza iyobokamana ariko ripfuye, ariko uw'amajyepfo n'undi ahakana Imana ariko n'undi akaza koza iki ahakana iyobokamana. Byaba ari ripfuye cyangwa izima we ntabwo yemera iby'Imana, ni imyemerere y'uhakana Imana. Nyamara ngo rero inkuru ziturutse burasirazuba, inkuru ziturutse burasirazuba no mu gitabo cy'Ibyahishwe 17 ubona ko ari inkuru zamagara abantu gushyirwaho ikimenyetso cy'Imana kugira ngo batakira ikinyamaswa, kuko byombi bizashyirwa ku bantu mu gihe kimwe. Naho inkuru ziturutse mu majyaruguru ni inkuru dusanga mu Byahishwe 18 ya marayika uza arenganije ijuru aturutse mu majyaruguru abwira abantu gusohoka muri Babuloni umuburo uheruka mu ijuru rirenga. Izo nizo nkuru rero zizababaza uyu mwami w'amajyaruguru aba banyamadini. Ngo nyamara inkuru ziturutse mu burasirazuba no mu majyaruguru zizamukura umutima. Abo ni abanyamadini twabonye ko bahagarariwe na Nuza na Hamani na Zereshi. Zereshi uhagarariwe mu Gatolika, Hamani uhagarariwe mu Protestani, bazakoreshwa no Gatolika. Nkuko n'undi abanzi ba Eliya yaba ari hano mu batizana Eliya wa kera bombi wabonaga ko boshywa na maraya. Nkuko Zereshi ari woshyaga Hamani. Nkuko tubona ko Yezebeli ni woshyaga abantu z'ibinyoma. Nkuko tubona ko Herodiya yoheje Salome ngo yakumutwe wa Yohana Umubatiza. Ibyo bice bitatu rero by'umwami ugasanga yifatanyije na maraya, numara ugasanga afite umwana we ari wahandi bita mu bantu z'ibinyoma tubisanga mu Byahishwe. Nibyo cyoka twatangiye tubibona, icyoka ni abami b'isi, inyamaswa iva mu mazi mu Gatolika, iva mu gitaka ni Leta Zunze za Amerika. Ubwo butatu bugaruka mu Byahishwe n'usoma mu Byahishwe 17 nk'abami b'isi, maraya ndetse n'abakobwa. Abakobwa bari kimwe n'abantu z'ibinyoma mu Byahishwe 13. Kuko ira system y'abantu z'ibinyoma ntabwo ari umwe, ahubwo ni system y'abantu z'ibinyoma benshi. Rero ngo abangabo ni bazakurwa umutima n'izo nkuru ziturutse iburasirazuba, ijwi rirenga n'umuburo uheruka. Agende arakaye umwami w'amajyaruguru agiye kurimbura no gutsemba abantu batagira ingano. Ngo agende arakaye, urumva ari mu burakari, azazamo uburakari ariko asubireyo agiye gutsemba, azatanga itegeko ry'urupfu. Of course azarangeza mu bami bisi atanga itegeko ry'urupfu. Niyo mpamvu igice gikuru cya Daniel 12 gitangira kivuga ngo icyo gihe Mikayeli azahaguruzwa n'iki, azaba agiye gutabara ubwoko bwe. Tubona ko ahandi Mikayeli ni Yesu, ahandi uzabona ahaguruka ni mu gitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa, aho tubona ko Stefano akimara kwicwa agiye kwicwa aravuga ngo areba mu ijuru akabona Yesu ahagurutse, ubundi aba yicaye. Guhaguruka no kuvuga ni nk'ikimenyetso cy'uko imbabazi zari zirangiye ku bwoko bw'Abayuda. Naho rero azahaguruka n'ubundi imbabazi zizaba zirangiye ku isi yose. Iri jambo guhaguruka nalo rikoreshwa mu gitabo cya Daniel ni standard mu Cyongereza, rivuga kwima. Urugero ngo mu cyimbo cya Daniel 8 ngo hazahaguruka abandi bantu bane ariko bagasemera ngo hazima. Rero ahanga nibwo azaba agiye kwima, kuko ajya gutangira umurimo akorera hera cyane, yaragiye kwimika ubwami. Nawe usoza agahinduranya imyambaro yagitandika yivanamo akambara y'ubwami, n'ubundi azaba ha ubwami bwari bwamujyanye gukora umurimo we wahera cyane. Rero ngo uyu mwami w'amajyaruguru azasubira yarakaye cyane. N'ubundi bisa n'ibyo tusanga mu gitabo electronique abahanuzi n'abami, ibyo mujini zasanga mu Byahishwe 12 icyoka kirarakara. Ubona ko kiriya cyoka kiba kiriho gishushanyo y'amagipagani, ariko na nyuma yo guruka kwa amagipagani kikaba kiri mu myaka hagati kibasira itorero ry'Imana, no mu minsi ya nyuma kirakarira abasigaye aribo by'umwihariko mu 140. Ariko mujini kikagaragariza mu nyamaswa ya kabiri yo mu Byahishwe 13 ifite imigaragarire nyuma nk'umwana w'intama, ariko yaje kuvuga ikavuga nk'icyoka. Niyo izateza ibibazo ubwoko bw'Imana bwasigaye. Niho umujinya wa Satani cyangwa se umwami w'amajyaruguru uzanyurizwa. Hanyuma umuhanuzi n'abami akajya mu kwaka 563 n'ibice bibiri hagira ati itegeko rizatangwa ryose ubwoko bw'Imana bwasigaye rizaba ijambo bwasigaye cyangwa se remnant rigaruka henshi muri Yesaya muri Yeremiya rivuga abantu barakutsa akarengane ka Babuloni cyangwa se bariho nyuma yo kwa Babuloni. Nkuko n'undi
abasigaye mu gihe 12-17 nababaho nyuma yo kugwa k'ubupapa nyuma y'imyaka 1260 kuri ako k'ubupapa muri iki gice cy'ibyashe 12 kugereranywa no gukama kw'amazi aturuka mu kanwa k'icyoka kuko ubona ko amazi aratemba mu gihe cy'iminsi 1260 yagihanuza ariyo myaka ariko nyuma yaho akaza gukama akamijwe ubutaka niho waturuka inyamaswa kabiri mu gihe 13 uko gukama nicyo kimwe no gukomera kuruguma kw'inyamaswa ya mbere y'ubupapa ariyo cya cyoka cyakoreragamo mu minsi 1260 niho gukomera kuruguma k'umutwe wacyo ni ugutakaza ububasha niyo mpamvu nyuma yo gukira kuruguma Bibiliya ivuga mu gihe 13 ngo isi yose iyikurikira itangariye kuki bavuga ngo isi yose ikurikira itangariye nuko nyine mukomere kuruguma ntabwo ari igitangariro ntabwo no kuvuga isi yose ngo abantu amahanga bavuga n'amazi kwa gukama kw'amazi bivuze ko ntabwo ari gifite support ariko none ikiruguma abantu bazongera amazi zongera tembe ari amazi Babuloni yicaraga ashaka mu Ufurate niyo mpamvu uzasanga mu gihe avuga mu Ufurate niyo mazi Maraya mu gihe 17 yicara ni amazi Babuloni ikoresha ayishyigikiye nkuko Babuloni yakira n'ubundi yari ishyigikiwe n'amazi ya Ufurate yenyuraga munsi ni nako mu gihe uzasanga n'ubundi Babuloni Maraya mu buryo bw'imvugo shusho afite amazi amushyigikiye n'ubundi nawe yicariye nkuko Babuloni yakira yasaga n'icariye umugezi wa Ufurate rero aya mazi nkuko yakamye mu 1998 n'ubundi tubona ko kwirezo ry'ibihe noneho azaho gukomereka kuruguma rudakira nta kundi kuzuka kurugwa ruguma niyo mpamvu gukomereka kuruguma mu gihe 13 mu gihe 14 baravuga ngo ya nyamaswa yariho ni mu mitagihe ikabita kiriho ariko kuvuga nyine yaramaze gukomereka kuruguma ariko ikazongera kubaho amagambo nkayo uzasanga mu byesho rimwe n'undi avuga kuri Kristo kuri nyamaswa no kwigana Kristo nkuko Kristo yatangiye umurimo w'imyaka 3 n'igice nyuma yo kuva mu mazi mu wateso ubona ko niyo nyamaswa ikora umurimo w'imyaka 3 n'igice yagihanuzi ikizamuka iva mu mazi nkuko Kristo yakomeretse uruguma nyuma y'imyaka 3 n'igice ubona ko ni nyamaswa ikomere kuruguma nyuma y'imyaka 3 n'igice nkuko Kristo yazutse ni mpamvu nusoma Baroma 10 aravuga ngo kwizera ni kubaza ngo ninde uzajya ikuzimu muri Abusos ngo kuvane Yesu mu bapfuye ubona ko n'ubundi iyo nyamaswa ikomeretse uruguma n'ubundi nayo nuko abantu benshi baravuga ngo isa ni ikomeretse uruguma ngo ntago ikomere kuruguma rwica ngo ahubwo ngo isa ariko abantu bagaragaza ko n'uruguma rwica uko amagambo nk'aya avuga kuri Yesu mu gihe 5 avuga ngo mbona umwana w'intama asa n'uwatanga cyangwa se asa n'uwishwe mu cyongereza ariko ntabwo bivuze ko asa n'uwishwe ntabwo bivuze ko atapfuye mu by'ukuri yarapfuye yaratanga niyo nyamaswa rero mu gihe 13 bivuze ngo isa ni yakomeretse uruguma rwica ntabwo ari kuva ko itarukomeretse yarakomeretse ndetse nyine rurayica ko uruguma rwica ibyo tubwirwa nuko mu gukira kuruguma rwayo n'iki kimwe no kuzamuka ni ibintu bitwara igihe no kuzamuka ivi ikuzimu nyine nahajya bapfuye urumva ko kwizamuka ivi kuzimu nukuva ko irikomere rwa ruguma rwayishe nyakwiyica rero kuzamuka ivi kuzimu kavayo nicyo kimwe no gukira kwiki nicyo kimwe no gukira kuruguma wambaza se ikuzimu ni hehe ikuzimu nyine nusoma igitabo cy'ibyahishije n'undi 20 ubona ko iyi cyoka kiri ikuzimu mu byahishije 20 ari nawe cyatubwira ko ni igihe Satani atazaba afite uwakoresha nkuko byabuze ntago azaba gikoresha abantu bise nkuko yabigenzaga mbere yaho arenganya ubwoko bw'Imana n'ubundi ubupapa iyo nyamaswa iri kuzimu ntago igikoresha abantu nkuko byari biri imbere mu myaka yo hagati ndakubwiza ukuri ko hari abantu tujye tuvuga ngo uruguma rwamaze gukira ntabwo nizera ko uruguma rwakize wese icyakora turi mu nzira yaho ariko rwaramaze gukira ntabwo twagifite umudendezo ntabwo urimo kumva ubu butumwa uko mu myaka yo hagati ntabwo byashobokaga ariko uko urimo kugenda bikira ni nako no kubwiriza hanga kuri internet nabyo bizaba ikibazo ibyo tuzabishakira icyigisho cyabyo ariko reka duse nk'abigarukiriza aho ngaho urabona ko n'undi ya nyamaswa yakoze ni nabyo izakora nyuma yaho ariko nkuko Yesu n'undi amara kuzuka isi yose imutangarira ikamukurikira ariko binyuze mu murimo wa Mwuka Wera ni nako inyamaswa ya kabiri mu gukiruguma kwayo mu by'ukuri izahabwa ububasha n'abaturiye isi baba n'abaturiye isi bavuga ngo amazi akamywa n'abaturiye isi ni ahantu havuga nyine leta z'umwe za Amerika ya nyamaswa ya kabiri yaturutse abatuye isi bazongera bayigarure ububasha nuko uvuga Amerika izongera igarure ububasha ubupapa bugira ikuzo rirenze n'iryo bwari bufite mu myaka yo hagati ariko binyuze mu bakobwa baryo cyangwa se mu bahanuzi baryo kuko ni Maraya ifite abahanuzi nkuko Yezebeli yarameze cyangwa se Salomo ufite abakobwa akoresha nkuko byari biri kuri Herodiya rero mu gukira kuruguma ubupapa n'undi buzifatanya n'ubuprotestani hanyuma bukoze iki bwongere burenga n'ubwoko bw'Imana nkuko byari bimeze mu myaka yo hagati niyo mpamvu hanga batubwiye ngo itegeko rizatangwa ryibasiye ubwoko bw'Imana bwasigaye rizaba amaherezo risa rwose n'ibyatanzwe na Ahasuwerusi ryibasiye abayuda tubona ko kimwe na rya tegeko ryo bwa Esteri n'ubundi n'iryo misi meruka rizacira iteka ry'urupfu rwa Imana naryo rizatangwa n'ubutegetsi bwa leta ariko biturutse ku butegetsi bw'idini niyo mpamvu abantu b'Imana bazashinjwa gusuzugura leta ariko mu by'ukuri ntabwo basuzuguye leta kuko ngubu kuba tudasuzugura leta ngubu nuko aya mategeko ntabwo araza
ariko impamvu igihe bizagenda gutyo nuko amadini y'ibinyoma zihuriza hamwe hanyuma ashake gushyirisha mu bikorwa amahame yayo ariko yifashishije leta. Niyo mpamvu rero iryo tegeko naryo rizatangwa n'ubutegetsi bwa leta rize kimwe n'andi mategeko ya leta nk'ayo tuzi ubu ngubu, ariko mu by'ukuri inyuma ahatagaragara ari Herodiya wanyuze mu bakobwa we. Ni ukuvuga bizaba ari kugambanyi bwa Yezebeli. Kiliziya Gatolika ifatanyije n'Uprotestani bagashyiraho amategeko. Kimwe rero n'iryo bwa Esiteri, itegeko iteka ry'urupfu ryo mu Byesho 13:15 naryo rizashyirwa mu nyandiko. Turaje dusome ibihamya. Ikindi naryo rizashyirwaho itariki rizaba rigomba gushyirwa mu bikorwa kugira ngo abantu b'Imana bakomeze kwihambira ku isabato y'umunsi wa karindwi bicwe. Nanone rizaba rireba isi yose kimwe na rya rembi. Naryo n'ubundi rizaba bisa rwose nk'aho nta makiriro ahari ku bantu b'Imana. Bizaba bisa nk'aho bagiye kwicwa nk'uko byari biri ku gihe cya Esiteri. Tubona ko n'ubundi ababi bazahamagarirwa kwitegura uwo munsi nk'uko byari biri ku bwa Esiteri. Reka dusome mu ntambara ikomeye, ni igitabo elegitoronike akanyengo ko kwa 592 kagira kati icyo kirego nanone kizaba nk'igisoza. Iteka rizacirwa abaziriza isabato y'itegeko rya 4 rihamya ko bakwiriye igihano kirusha ibindi kuba kibi, maze bagaha abaturage uburenganzira ko nyuma y'igihe runaka bazabica. Kukajya kwa 609 hakomeza hatubwira ngo nubwo itegeko teka rizaba ryamaze gushyiraho isaha, ngira ngo twabonye ko no ku Esiteri bashyizeho isaha ndetse n'umunsi. Nubwo itegeko teka rizaba ryamaze gushyiraho isaha yo gutsimba abakomeza amategeko, abanzi babo bazatanguranwa n'iryo tegeko bashaka kwaka intore z'Imana ubugingo bwazo mbere y'igihe cyagenwe. Naho ku kagengo kaho ka 613 n'igice kimwe hakomeza hatubwira ngo igihe amategeko ya leta zo ku isi, urumva ko ari leta mu bwinshi, ntabwo ari intambara izagarukira muri Amerika gusa, ngo igihe amategeko ya leta zo ku isi azaba atakibasha kurinda abakomeza amategeko y'Imana, mu bice by'isi hazaba umuvurungano wo gushaka kurimbura ubwoko bw'Imana. Ubwo igihe cyagenwe n'itegeko teka kizaba cyegereje. Urumva icyo ushaka kugira ngo shimangire ahangaha ni uko itegeko teka n'uburyo mu Byesho 13:15 ry'urupfu naryo rizashyirwaho igihe nk'uko byari biri ku bwa Esiteri. Ubwo igihe cyagenwe n'itegeko teka kizaba cyegereje, abaturage bazagambanira rwihishwa ngo babatsembe hakiri kare. Hazaba hagambiriwe ko mu ijoro rimwe gusa, hara twabonye ngo mu isaha imwe, ahangaha bibaye ijoro. Urumva ko hazaba hari isaha n'umunsi ndetse hazaba hagambiriwe ko mu ijoro rimwe gusa hazaba ubwicanyi buzaba butababarira n'umwe. Hanyuma mu byaduka byo misi meruka akajya kwa 519 hakomeza hatubwira ngo wa mwuka w'igitegetse wagambaniye bizera bamuye bya kera. Ubwo aravuga mu myaka hagati ubupapa butarakomereka kuguma bukenganya abantu b'Imana. Rero wa mwuka w'igitegetse wagambaniye bizera bamuye bya kera uracyashakishwa hanagura ku isi abubaha Imana kandi bitondera amategeko yayo. Nuko twabisenye mu Byesho 12:17 cya cyoka kirakarira abasigaye, ariko mu gihe kikogaragariza mu nyamaswa kabiri mu gice gikurikiraho. Naho mu ntambara ikomeye igitabo elegitoronike akajya kwa 597 n'ibice bibiri ko asoza tubwira ngo afata abatuye isi bose nk'abayoboke be. Uwo ni Satani afata abatuye isi bose nk'abayoboke be, ariko umukumbi muto w'abakomeza amategeko y'Imana banga kumuyoboka. Iyaba yashoboraga kubatsemba ku isi yaba ageze ku ntsinzi. Ngira ngo urabona ko ibyaranze itegeko teka ry'urupfu ryari rigendeye gutsemba Abayuda mu gihe cya Esiteri, n'ubundi bisa neza n'ibizaranga itegeko teka ry'urupfu rizaba rigendeye gutsemba Abayuda cyangwa se Abisirayeli 144. Ariko n'Abisirayeli mu buryo bw'umwuka, si ngombwa Abisirayeli mu mubiri. Bitavuze ngo n'Abisirayeli mu mubiri ntabwo bazagira Kristo, ariko iyo misezerano rishya tuvuze Isirayeli cyangwa se umuyuda, ni umuyuda ku mutima nk'uko zabisanga mu Roma 2:20 n'ahandi muri Bibiliya. Dusubiye inyuma gato tubona ko ku bwa Esiteri umuyobozi mu by'idini no mu bya politike bicaye bagasangira hamwe vino. Ryategeko teka rikimara gutangwa baricaye barishima. Tubisanga muri Esiteri 3:15 ndifashisha Bibiliya yera hagira hati nuko intumwa nizatinda zijyanwa n'itegeko ry'umwami. Itegeko ryamamara ku murwa w'Ishushani, maze umwami na Hamani bicazwa no kunywa, ariko abo mu murwa w'Ishushani barumirwa, cyangwa se nkuko bira ijambo ry'Imana bivuga barashoberwa. N'ubundi tubona ko abayobozi mu bya politike no mu by'idini bazasangirira hamwe inzoga itera umujinya. Dusoma muri Yeremiya 5:7 amagambo agira ati i Babuloni hahoze ari igikombe cy'izahabu mu ntoki z'Uwiteka, hashingishaga isi yose. Amahanga yanyoye kuri vino yaho, nicyo cyatumye amahanga asara. Urabona
Babuloni ya kera yasaga n'igikombe cy'umurikizo w'Uwiteka gisindisha amahanga yose. Ibyo vino n'ubundi dusanga ko bivuga kuri Babuloni yo mu gitabo cy'Ibyahishuwe. Turasoma mu Byahishuwe 14:8 amagambo agira ati kuko tubona ko ibintu bivuga kuri Babuloni ya kera n'ubundi Babuloni mu Byahishuwe byose irabikora. N'impamvu imvugo nyinshi niba atari hafi zose zivuga kuri Babuloni mu Byahishuwe ni imvugo zitirwa mu Isezerano rya kera. Nuko nyine ziza zivuga mu buryo bw'imvugo shusho. Vino ifite nk'icyagarariye Babuloni atari igihugu nyagihugu kuko biribwa ko kitazongera kubaho, ariko nyine gifite ibindi gihagarariye. Mu gitabo cy'Ibyahishuwe umurongo wa 14 igice cya 14 Plito ku murongo wa 8 hagira ati marayika wundi wa kabiri akurikira ati iraguye iraguye Babuloni wa mudugudu ukomeye wateretse amahanga yose inzoga arizo ruba ry'ubusambanyi bwabo. Urumva ko na Babuloni mu Byahishuwe kimwe na kera ivuga kuba inzoga zisindisha ndi mahanga. Izi nzoga rero Ellen White adufasha kuzisobanukirwa mu gitabo cye Testimonies to Ministers, ni igitabo cy'Icyongereza kuri page ya 60 ndetse n'iya 61 yanditse ati amatorero yaguye niyo Babuloni. Niyo mpamvu bijya 14 ubona ko Babuloni ari umugore w'umusambanyi. Ni ukuvuga n'itorero cyangwa se n'abantu b'Imana baguye, ariko umugore ni nyina w'abamaraya. Ni ukuvuga kimwe na Yezebeli, nuko Yezebeli yitwa ngo nyina Mother, nawe afite abakoresha bamuturutseho ni nk'abana be mu mvugo shusho. Nabo kimwe n'abantu z'inyuma ba Yezebeli barira ku meza ye bakanamuraho ibintu birumvikana. Ni ukuvuga niwe kumuraho ibyo bigisha, nk'uko byari biri kuri Ataliya umukobwa wa Yezebeli, nawe wajyaga ateza ishyano nk'ibyo Yezebeli yateje muri Isirayeli, ariko akariteza muri Yuda Yerusalemu. Eno bitagira ati amatorero yaguye niyo Babuloni. Babuloni yagiye ishyigikira inyigisho ziroga abantu nk'uko inzoga nyine ari uburozi, arizo nzoga z'ubuyobe. Izo nyigisho nizo nzoga z'ubuyobe. Iyi nzoga y'ubuyobe yenzwe mu nyigisho z'ibinyoma. Muri izo twavuga ukudapfa k'ubugingo cyangwa se ikizwi nk'uko dapfa kwa roho. Bavuga ko umuntu atajya apfa mu by'ukuri, yuko akomeza kubaho. Tuzika n'inyigisho ni ikibwirizwa bwa mbere cyatanzwe na Satani muri Edeni, avuga ngo gupfa ko ntabwo muzapfa. Urumva rero ababwira ko bazabaho mu bundi buryo, nk'uko abanyamadini benshi bizera ko umuzuko nyine uzaba ari nk'agakino, ntabwo ubupfu bikomeza kubaho, ariko biribwa ko ubugingo bupfa, turapfa. Iyi nzoga y'ubuyobe rero ngo yenzwe mu nyigisho z'ibinyoma. Muri zo twavuga kudapfa k'ubugingo, kubabazwa iteka ryose kw'inkozi z'ibibi. Bafata imirongo yo muri Bibiliya ivuga ngo abantu bazashya iteka ryose ntibashaka kumenya icyo Bibiliya ivuga, ariko David tuzafatira umwanya tubyige. Urugero n'usa muri Yuda aravuga ngo i Sodoma na Gomora hatwitswe n'umuriro w'iteka ryose, ariko ntabwo wagishyuwe ngo umuriro w'iteka ryose. Ni ukuvuga ni umuriro utazima igihe ukitwika kitarahinduka ivu hose. Niyo mpamvu handi mu byanditswe bavuga ngo muzakandagira abanyabyaha ivu, bazahinduka ivu munsi y'ibirenge byabo. Rero ni umuriro utazima igihe icyo utwika nyine kitarashira, ntabwo wawuzimya igihe kitarashiraho. Harimo kubabazwa kw'iteka kw'inkozi z'ibibi, inyigisho zihakana ko Yesu yariho mbere y'uko avukira i Betelehemu, ndetse no gushyigikira no gukuza umunsi wa mbere w'icyumweru ukarutishwa umunsi wera w'Imana. Izo nyigisho z'ibinyoma n'izindi zifitanye isano nazo zigishwa abatuye isi n'amatorero atari amwe, maze hagasohozwa ibyanditswe bigira biti kuko amahanga yose yasinze inzoga z'uruba ry'ubusambanyi bwawo. Ni umujinya uterwa n'inyigisho z'ibinyoma. Ni ukuvuga ni wino banywa bakarakarira abantu b'Imana. Ni inyigisho bigishwa zigatuma banga cyangwa se batakihanganira abafite inyigisho z'ukuri. Ni umujinya uterwa n'inyigisho z'ibinyoma, ndetse igihe abandi n'abaperezida banyoye kuri no nzoga y'umujinya w'ubusambanyi bwawo barakarira bikomeye abanga kwihuza n'izo nyigisho zipfuye za Satani zerereza isabato y'ikinyoma, maze zigatera abantu gukandagira urwibutso rw'Imana. Urumva Babuloni ifite inzoga iz'abantu bakarakarira abantu b'Imana. N'umujinya w'Imana rero nawe ugira ngo n'uri mu gikombe nawe uzahabwa abantu, ariko noneho barakarire Babuloni. Tubona ko Babuloni mu by'ukuri ari izagendererwa na wa mujinya w'Imana w'ibyago birindwi. Dusubiye inyuma gato rero tubona ko nyuma yo gusangira wino mu gihe cya Esther cyangwa se vino cyangwa se divayi ko bivuga kose, tubona ko nyuma yaho ingaruka yabaye igihe cy'umubabaro ukomeye. Banyweye vino bamaze gutanga itegeko teka ry'urupfu, ariko terashyirwa mu bikorwa barayinywa. Hanyuma ingaruka iba igihe cy'umubabaro ukomeye ku ishyanga ry'Abayuda ryari ritataniye hirya no hino mu bihugu by'Abamedi n'Abaperesi. Nk'uko ubwoko bw'Imana bwo mu isi ya nyuma, ntabwo Isirayeli ari igihugu kimwe, ahubwo ni abantu b'Imana ku isi hose. Muri Esiteri igice cya 4 ku murongo wa mbere kugeza ku 3 hagira ati nubwo Moridekayi amenya ibibaye ashishimura imyambaro ye, yambara ibigunira, yitera ivu, arasohoka ajya mu murwa hagati.
ibi bigunira imyenda yo kwibabaza yari imyenda y'umukara ubwoko bw'abayuda bajyaga bambara igihe bashavuye. Ine tubona ko abahamya babiri mu byeshe 11 bambara ibigunira yari imyenda y'umukara. Niyo mpamvu iriya myaka yitwa imyaka y'umwijima. Nuko Moridekayi yamenya ibibaye ashimira imyambaro ye, yambara ibigunira, yitera ivu, arasohoka ajya mu murwa hagati. Araboroga ataka ijwi rirenga ry'umubabaro. Igihe cy'umubabaro, bako cyari igihe cy'umubabaro. Ajya imbere y'irembo ry'umwami kuko ari nawe bashaka kurinyuramo yambaye ibigunira. Kandi mu bihugu byose aho itegeko n'iteka ry'umwami byageraga habagaho umubabaro mwinshi, akaga cyangwa se uko bavuga kose n'igihe cy'umubabaro wa bene Yakobo. Habagaho umubabaro mwinshi mu Bayuda, bakiriza ubusa kandi benshi muri bo biryamira hasi ku bigunira no mu ivu. Tubona ko n'ubundi mu minsi ya vuba hazabaho igihe kimeze nk'icyo cy'umubabaro ukomeye ku bwoko bw'Imana. Muri Daniel 12 ku murongo wa mbere hagira hati, maze icyo gihe Mikayeli ubundi ni ijambo risa nk'ibaza ikibazo ngo ninde usa n'Imana, ubundi riba risa n'ibaza ikibazo. Mikayeli rero ahangaha azahaguruka igihe inyamaswa ikimaze gukiruguma, abantu bavuga bati ninde uhwanye n'inyamaswa, azahaguruka kuza kwicara inshinga kuko izina rye rivuze ngo ninde uhwanye n'Imana. Tubona ko inyamaswa yigira Imana. Maze icyo gihe Mikayeli wa mutware ujya ahagarikira abantu bawe, urumva ko n'ibintu basanzwe akora na Daniel azi. Nk'uko uzasanga muri Daniel igice cya 3 ubona ko marayika w'Imana aza gutabara ubwoko bw'Imana, ariko Nebukadinezari yamubona akamwita umwana w'Imana. Uwo ni Mikayeli nyine ujya ahagarikira, ntagarikira aza gukoza bwa mbere. N'ubundi asanzwe ahagarikira ubwoko bwa Daniel, aribo bahagarariye 144 mu minsi imeruka. Maze icyo gihe Mikayeli wa mutware ukomeye ujya ahagarikira abantu bawe azahaguruka. Hazaba ari igihe cy'umubabaro utigeze kubaho, uhereye igihe amahanga yabereyeho ukageza icyo gihe. Nuko icyo gihe arimo kuvuga ni igihe, ni igihe nyine mu gice kibanziriza icyo ngicyo ku mirongo isoza aravuga ngo umwami w'amajyaruguru asubira afite umujinya mwinshi, ashinga amahema y'uko Nebukadinezari yagenje hagati y'umusozi wera n'amazi, nk'uko Nebukadinezari yashinze amahema ya Yerusalemu, ariko azashinga amahema ye, azaba ashaka gushinga amahema ya Yerusalemu mu buryo bw'umwuka kugira ngo arenge itoro ry'Imana. Ariko tubona ko n'ubundi agona bumukozeho, ari byo bishushanya kuza kwa Yesu cyangwa se kwa kabiri kwa Yesu. Nuko icyo gihe abantu bawe bazaba banditswe mu gitabo bazarokorwa. Nk'uko byari biri ku bwa Esiteri, hazongera habeho igihe cyo gusharirirwa, umwijima, ubwihebe, umuborogo no kwiyiriza ubusa. Niyo mpamvu mu gitabo cy'intambara ikomeye, igitabo elektronike akanyago kawo ka 595 hagira hati, ubwo nibwo ubwoko bw'Imana buzashyirwa mu mibabaro n'impagarara byavuzwe n'umuhanuzi ko ari igihe cy'umubabaro wa Yakobo. Urumva ko ibintu 144 bo mu bwoko bwa Isirayeli cyangwa se mu bwoko bwa Yakobo bazanyuramo igihe cy'umubabaro wa Yakobo. Uko ni Uwiteka avuga ati, twumvise ijwi rizanywe n'umushyitsi n'ubwoba, si iby'amahoro, amaso yose arasuherewe. Ayi, uwo munsi urakomeye, nta wundi umeze nkawo. Ni igihe cy'umubabaro wa Yakobo ariko azakirokoka. Urumva ni umunsi ariko ushushanya igihe runaka ubwoko bw'Imana buzanyura mu karengane katigeze kanyurwamo n'abantu kuva inusi yaremwe, cyane ko zakubitirana n'akarengane cyangwa se ibyago birindwi ku isi yose, ibyago bitazaba bivanzemo imbabazi namba z'Imana, kubera ko Yesu azaba yavuye hagati y'Imana n'abantu cyangwa se n'abanyabyaha. Mu ntambara ikomeye n'ubundi akanyago ka 593 n'ibice 3, akanyago ka 500 plutôt 98 n'ibice 3 kugeza n'ibice 4 ho hagira ati, bashengukira imitima yabo imbere y'Imana. Urumva bazanyura mu bisa n'ibyo Abayuda banyuzemo muri cya gihe nyine bamara kubwirwa ko bazicwa ku itariki runaka. Bashengukira imitima yabo imbere y'Imana, bagaragaza ibyaha byinshi bihaniye mu gihe cyashize, maze bagasaba gusohorezwa isezerano ry'umukiza ngo, nyamara abarinzi banjye nibampungiraho tuzagirana amasezerano y'amahoro. N'amagambo dusanga muri Yesaya 22:5. Kwizera kwabo ni gucogora ngo nuko amasengesho yabo adasubijwe ako kanya. Ibi nabyo bizaba ari umugisha, nabyo bizaba ari nk'itanura, ngo nuko amasengesho yabo adasubijwe ako kanya, nuko bagira umubabaro, ubwoba no guhangayika bikomeye, ntibareka gutakamba, bakomeza kwishingikiriza ku mbaraga z'Imana nk'uko Yakobo yagundiriye marayika. Urumva ko ahanga arimo kudusubiza ku byabaye kuri Yakobo. Nitugira umwanya nabi tuzabyiga bishushanya iby'ubwoko bw'Imana buzanyuramo muri iki gihe. Hari inkuru nyinshi muri Bibiliya zivuga iby'abantu b'Imana bazanyuramo, kuko Bibiliya yose isa n'iyandikiwe abantu bazaba mu minsi ya nyuma. Nk'ahangaha Yakobo yarahunze mwene Esawu, n'ubundi bihagarara icyo gihe abanyabyaha bazabenda kwica abantu b'Imana b'abasore batatu mu itanura. Tubona ko bihagarara kino gihe, niyo mpamvu mu ntambara ikomeye avuga ngo bazaba bari mu itanura, ariko ntabwo umuriro uzabakongora.
tubona ko n'ibyo Yesu yanyuzemo muri ya myaka 3 n'igice. Imyaka 3 n'igice Yesu yakoze umurimo we, ibyabibayemo bisa n'ibyabaye mu myaka 3 n'igice Eliya yakoze mu murimo we. Ibyo n'ubundi bishushanya ibizaba nyuma y'imyaka 3 n'igice yagihanuzi yo mu byashuwe. Rero ngo bamwe mu kwizera ko bamwe gucogora ngo amasengesho yabo ngo nuko amasengesho badasubijwe ako kanya, nubwo bagira umubabaro, ubwoba no guhangayika bikomeye, ntibareka gutakamba nk'uko abandi bagenje, bakomeza kwishingikiriza ku mbaraga z'Imana nk'uko Yakobo yagundiriye marayika. Abantu bazagundira Mikayeli kuko azabahagarikiye, maze imvugo y'imitima yabo ibe sinkurekura utamaye umugisha. Uyu mugisha bazaba bashaka no gutabarwa, no gukizwa abanyabyaha, no gukizwa ababi mu buryo bufatika, kubera ko ikibi cyo bazaba bamaze kugitsinda. Mu ntambara ikomeye no muri gitabo electronique akanyaho kwa 613 n'ibice bibiri hasoza hatubwira ngo bamwe mu bantu b'Imana bazaba bafungiye muri kasho zicuze umwijima, abandi bazaba bihishe mu mashyamba no mu bihanamanga. Niba ari bihanamanga cyangwa bihanamanga ubwo murumva icyo ashatse kuvuga, bakomeje gutakambira Imana ngo ibarinde mu gihe ku mpande zose z'isi abantu bitwaje intwaro z'intambara kandi bayobowe n'abamarayika ba Satani bazaba barimo kwitegura kwamarira ku icumu nk'uko abanzi b'Abayuda bari bagenje. Icyo gihe nibwo Imana ya Isiraheli izarogoya imigambi yabo maze ikarengera ubwoko bwayo yatoranyije. Dukomeje ubwo turagaruka inyuma gato bwa Esiteri, tubona yuko noneho mbere yuko Hamani na Moridekayi biturwa ibibakwiye, habayeho kubumburwa kw'ibitabo by'urwibutso. Tubona ko hari imirimo myiza Moridekayi yari yarakoreye umwami maze irandikwa, ariko mu kwandikwa ntabwo yigeze yiturwa. Gusa ubwo kuri no nshuro iyo mirimo myiza yiganwe ubushishozi ubwo hari hamaze kumburwa ibitabo by'urwibutso y'ibyo ku ngoma, ibyo bita ibyo ku ngoma Chronicles, maze Moridekayi agenerwa ibihembo bikwiranye n'imirimo ye. Ubwo ibyo byabaga Moridekayi ubwe ntabwo yari ahari. Moridekayi yahereye ko ahabwa ibyifuzwaga na Hamani, bya bindi ababi bazabifuza mu kugira ngo bari mu bwoko bw'Imana bigarurira isi yose, Satani bigarurira isi yose. Tubona ko ibyo Imana izahindura intebe, noneho ibyo bifuzaga Imana ikabiha abantu bayo. Muri Esiteri 6 umurongo wa 1 hagira ati, iryo joro umwami abura ibitotsi, niko gutegeka ko bazana igitabo cy'ubucurabwenge bagisomera umwami. Ni igitabo cy'urwibutso ngo bagisomere umwami. Rero bimaze kugaragara ko Moridekayi yabaye indahemuka ku mwami. Umwami yahereye ko amutabara umugambi mubisha wari yateka by'urupfu. Dusoma muri Esiteri 6 umurongo wa 4 kugeza kwa 9 amagambo agira ati, Hamani asubiza umwami ati, uwo mwami akunze kubaha bazana imyambaro y'ubwami umwami ajya yambara, n'ifarashi umwami agenderaho itamirijwe ikamba ry'ubwami. Urumva azi ko ariwe bigiye guhabwa. Arabiza ngo imyambaro, tubona ko abantu b'Imana mu by'ukuri Yesu nagaruka bazabwa umwambaro bahoranye muri Edeni, wa mwambaro ushushanya gukena kwa Kristo bazaba bafite imitima yabo. Tubona ko bazajyana n'undi ku igare ry'igicu ryobowe n'abamarayika. Rero hangano uravuga ngo bazana n'imyambaro y'ubwami umwami ajya yambara, n'ifarashi umwami agenderaho itamirijwe ikamba ry'ubwami. N'ubundi abantu b'Imana tubona ko mu ntambara ikomeye usoma ngo bazajyana ku igare ry'ibicu riyobowe n'abamarayika, ibyo Kristo ubwe nawe agendaho, nk'ibyo Eliya yajyanweho ubwo yajyaga mu ijuru. Kubera ko Eliya kugira ngo adapfuye ashushanya n'undi bazaba bakiriho by'umwihariko nabo bakajyana mu ijuru badapfuye. Bazana imyambaro y'umwami ajya yambara, n'ifarashi umwami agenderaho itamirijwe ikamba ry'ubwami. Maze iyo myambaro n'iyo farashi babiye umwe mu batware b'umwami barusha abandi gukomera, bayambikiye umuntu nk'uko Kristo n'undi azambika abatsinze nyine byose. Hamani arimo gukora iki? Arimo kwisabira. Bayambikiye umuntu umwami akunze kubaha, bamugendeshe mu nzira yo mu murwa ahetswe n'iyo farashi, barangururire imbere ye bati, uko niko bazajya bagenza umuntu umwami akunze kubaha. Naho muri Esiteri 6 umurongo wa 10 kugeza 11 hakomeza hatubwira ngo, nuko umwami abwira Hamani ati, huta wende imyambaro n'ifarashi uko uvuze, ubigenzereze utyo Moridekayi umuyuda wicara ku irembo ry'ubwami, ntihagire ikintu kibura mu byo uvuze byose. Nuko Hamani ajyana n'imyambaro n'ifarashi, yambika Moridekayi, amugendesha mu nzira y'umurwa ahetswe n'ifarashi, arangururira imbere ye ati, uku niko bazajya bagenza umuntu umwami akunze kubaha. Tubona ko n'ubundi ku itorero ry'Imana, itorero ry'Imana rizaguma kugeza Yesu agarutse, tubona ko hamaze kubaho kubumburwa kw'ibitabo by'urwibutso. Nk'uko Moridekayi ajya gukizwa, harabanje humburwa ibitabo by'urwibutso, imirimo ye myiza yiganwa ubushishozi arahembwa. N'ubu rero Bibiri twigisha ko muri no minsi imeruka mu mwaka w'1944
habayeho kubumburwa kw'ibitabo by'urwibutso ku itegeko ry'Imana Data umwami Imana. Dusoma mu Byahishuwe igice cya 14:6 ndetse no 7 amagambo agira ngo nuko mbona marayika wundi aguruka aringanije ijuru afite ubutumwa bwiza bw'iteka ryose ngo abubwire abari mu isi bo mu mahanga yose n'imiryango yose n'indimi zose n'amoko yose. Avuga ijwi rirenga ati nimwubahe Imana muhimbaze kuko igihe cyo gucira abantu urubanza gisoye. Muramye iyaremye ijuru n'isi n'inyanja n'amasoko. Ahanga aravuze ngo kuko igihe cyo gucira abantu urubanza gisoye ubu ngubu mu ndagiye. Ntabwo ari ikintu kirazaza ahubwo gisoye. Ni ukuvuga abari kuvuga buno butumwa tubona ko ari ubutumwa bwavuzwe mbere gato cya 144 nibwo ubutumwa bwa marayika wa mbere ndetse bwa kabiri n'uwa kabiri bo mu gihe 14 bwabwirijwe. Ubu igihe turimo ni igihe cy'ubutumwa bwa marayika wa gatatu ariwe marayika wa nyuma muri iki gice cya 14. Ni ukuvuga ubutumwa bwa marayika wa gatatu mene magambo nibwo butumwa bw'iki gihe, ariko kandi ubutumwa butatu bwose burajyanirana. Ntabwo bivuze ngo marayika wa kabiri naza kubwirizwa ngo bwa mbere burahita burekera kubwirizwa, ahubwo bukomerezaho kimwe n'ubwa kabiri kimwe n'uko bwa gatatu iyo buje ntabwo ubwabanjirije burekera kubwirizwa, ahubwo ni ibintu bijyanirana. N'abamarayika baguruka bakurikiranye kuko ni ubutumwa bujyanirana. Igihe turimo rero cyangwa se icyo wakita ubutumwa bw'iki gihe ni ubutumwa bwa marayika wa gatatu buza abantu benda kwishishwa amategeko y'Imana mu kuramya inyamaswa n'igishushanyo cyayo n'izina ndetse n'ikimenyetso. Tubona ko ari byiganano by'amategeko anabanza. Ubwo nibwo butumwa rero bugeze. Niyo mpamvu ahangaha tubona ko n'undi mu gihe cy'ijwi rirenga rizaza mu gihe cy'ubutumwa bwa marayika wa gatatu ntabwo tuzi umunsi. Tubona ko n'undi butumwa bwose nubwo azasubira mu by'umwihariko bwa marayika wa kabiri, ariko ubu bwose buzongera kuvuganwa mu mbaraga ikomeye ariko mu buryo busoza. Rero ahangaha aravuze ngo muyihimbaze kuko igihe cyo gucira abantu urubanza gisohoye. Urwo rubanza rwatangiye mu cya 844 kimwe nuko byagendekeye Moridekayi ubwo ibitabo byabumburwaga ibyiza yakoze bikibukwa. N'umuntu tubona ko runo rubanza ruzahishura ko abantu b'Imana bakoreye umwami nyamara bakaba batarabihemberwa. Uru rubanza rurimo kujya mbere ruzitura abantu bose abanzi ubwoko bw'Imana bagiye barenganya guhera kuva mu myaka hagati ndetse no kuva mu itangiriro kugeza igihe Kristo azaza. Rero urwo rubanza rwamaze gutangira rukazasoza Kristo mbere ko Kristo agaruka ruzahishura ko abantu b'Imana bakoreye umwami Imana nk'uko Moridekayi yagenjeje umwami, nyamara nubwo bamukoreye bakaba batarahembwa. Niyo mpamvu mu Byahishuwe 22:12 hagira ati dore ndaza vuba nzanye ingororano kugira ngo ngororere umuntu wese ibikwiriye ibyo yakoze. Kwa kakarengane bagize nubwo mu nkiko zo ku isi abantu b'Imana byagaragaraga babashaga imanza ariko aribo banyabibi ari abiziritsa bumva nabi, ariko mu nkiko zo mu ijuru hazaba urunyurane bizagaragara ko aribo bari mukuri nk'uko byagendekeye n'ubundi Moridekayi. Rero nk'uko byagendekeye Hamani, isinagogi ya Satani izahera ko ize ipfukama imbere y'ibirenge by'abantu b'Imana maze yature ko Imana yabakunze. Ngira ngo murikwa ibyabaye kuri Hamani amaze kubona ko umwami agiye kumugira nabi araza arapfukama. Ibyo n'ubundi niko bizagendekera abanzi b'ubwoko bw'Imana nk'uko byagendekeye Hamani. Mu Byahishuwe igice cya 3:9 ndetse no 10 hagira ati dore muhaye bamwe bo mu isinagogi ya Satani biyita abayuda nyamara atari bo. Iri torero yandikiraga ryarimo abayuda kuko abayuda bari baratataniye hirya no hino mu bwami bw'Abaroma, cyane ko ari amatorero nge mu Byahishuwe n'amatorero yarariho. Nubwo wenda ashanya uko itorero ry'Imana ryari kuzagenda ibihe byari kuzanyiramo gona kugeza Kristo kugeza isagarutse, ariko n'undi amatorero yari asanzwe ariho kandi hose mu bwami bw'Abaroma harabita abayuda cyangwa se harabayuda mu buryo bw'umubiri bari ahantu hose. Ariko nubwo bari abayuda tuzi ko banze Yesu, bityo barenganyaga cyangwa se barabanzi babemeye Yesu. Niyo mpamvu mugumuriza rino torero Yesu yandika akagira ati dore ngo haye bamwe mu isinagogi ya Satani biyita abayuda nyamara atari bo. Kuko imbere y'Imana umuyuda ntabwo ari ku mubiri, umuyuda ari ku mutima. Biyita abayuda nyamara atari bo kuko bari abayuda mu bigaragara, ahubwo ari abanyabinyoma. Dore nzabahata kuza bikubita imbere y'ibirenge byawe bamenye yuko nagukunze, kuko witondeye ijambo ryo kwihangana kwanjye nanjye nzakurinda igihe cyo kugerageza kigiye kuza mu bihugu byose kugerageza abari mu isi. Iki gihe cyo kugerageza arimo kuvuga wa mubabaro Yakobo, cya gihe cy'umubabaro udasa n'undi wigeze ubaho. Rero ahangaha aravuze ngo ukora ko wihanganye ukarindwa n'abita abayuda cyangwa se n'abita ubwoko bw'Imana n'abita abakristo, ariko atari abakristo kuko abayuda mu isezerano rishya bahagarariye ubwoko bw'Imana cyangwa se abakristo, ariko umuyuda nyakuri n'umukristo nyakuri. Umuyuda w'ikinyoma nyine n'abakristo batabirimo neza. Rero nubwo ahangaha byabwirwaga nyine itorero ryarimo abayuda n'abayuda, ariko itorero ryo tubona ko ari itorero rya Gikristo, ariko abavuga ahangaha abayuda ntabitaga nyine abagize itorero ry'Imana ariko ari abanyabinyoma. Mu nyandiko z'ibanze akajya kwa 335 igice kimwe
hagira hati ba bantu 194 bose bari bashyizweho ikimenyetso kandi bunze ubumwe bwose. Ku ruhanga rwabo hari handitsweho Imana na Yerusalemu nshya, kandi hariho n'inyenyeri irabagirana iri izina rishya rya Yesu. Igihe twari tunezerewe turi mu mwanya wera, umva bazandika izina ry'Imana mu ruhanga rwabo, nk'uko inyamaswa mu Byahishuwe 13 ihatira abantu gushyirwaho izina ry'inyamaswa nyine mu ruhanga, nk'uko Nebukadinezari yagerageje guha baba sore batatu n'abandi bayuda bari kumwe nabo amazina yabo y'abanyababuloni, ariko bakajya bita amazina y'Imana. Rero nahanga mu buryo bw'imvugo shusho ngo mu ruhanga rwabo hazaba harimo izina ry'Imana. Izina rihagarariye imico. Niyo muri Bibiliya ikintu cyitwa nyine bitewe n'imico yacyo. Nuza Adamu yise inyamaswa agendeye ku mico yazo. Henshi tubona Imana ihindura abantu babo amazina bitewe n'imico nyine yabaga igiye kubaha cyangwa se kubaremamo. Igihe twari tunezerewe turi mu mwanya wera, babanyabibi baraturakariye kandi bashaka kudusumira ngo batujugunye mu nzu y'imbohe. Aravuga iby'abantu 194 bazagiramo, arabivuga nkaho yari kwa barimo, kubera ko kenshi mu buhanuzi umuhanuzi iyo ajya kwereka ibintu yahabwaga amahirwe yo kubigiramo uruhare. Niyo mpamvu uzasanga mu gitabo cy'Ibyahishuwe 5 cyangwa na 4 hamwe ugasanga Yohana muhishuze arimo abonye ibintu ararisa, ndetse anabajijwe icyo yumva cyakorwa n'urugero, kubera ko arimo kugira uruhare mu birimo kumwerekwa nubwo bizasohora atakiriho. Rero ngaho bavuze ngo igihe twari tunezerewe nubwo yikizemo, ariko tuzabona ko ntago ari mu 144, tuzagira umwanya wo kwiga 144, ntago ari nawe azaba arimo. Ariko hanga ntuterujije nuko avuze ngo igihe twari nawe kishyiramo. Rero igihe twari tunezerewe turi mu mwanya wera, babanyabibi baraturakariye kandi bashakaga kudusumira ngo batujugunye mu nzu y'imbohe. Ubwo nibwo natwe twazamuraga amaboko yacu mu izina ry'Uwiteka, maze ababi bagwa hasi barambaraye batagira uburamira. Ubwo nibwo abo mu isinagogi ya Satani, yamagambo twasomye mu Byahishuwe 3. Ubwo nibwo abo mu isinagogi ya Satani bahagarare na Hamani n'abandi bazi ubwoko bw'Imana. Nibwo bamenye ko Imana yatukunze twebwe abashoboraga kozanya ibirenge kandi tukaramukanya na bene data mu ndamutso yera, maze bikubita ku birenge byacu bararamye, nk'uko Hamani yegwe ku birenge bya Esteri arimo amusaba imbabazi, amusabire ku mwami. Nawe rero bazitira ku birenge by'abantu b'Imana nk'uko byanditse mu Byahishuwe 3:9-10, bashaka yuko abantu b'Imana bagira icyo bakorera, ariko nta kindi bazaba bashobora gukorerwa. Tugarutse inyuma ku bwa Esteri, tubona ko igihe cyageze Esteri akakuranya cyangwa se agahinduranya imyambaro. Mwibutsa ko Esteri twabonye ko izina rye risobanura inyenyeri. Iryo jambo inyenyeri mu Byahishuwe rihabwa Yesu nk'inyenyeri yo mu ruturuturu cyangwa se inyenyeri mu gitondo. Urabona ko n'uyu mwanya yarimo wo kuza gusabira ubwoko bw'Imana akabahagarikira, ushushanya umwanya Kristo aberamo abantu be kandi azakomeza kubaberamo, ndetse na nyuma yo kurangira kw'imbabazi azagurukira abantu be abasabira ku Mana, atabasabira imbabazi z'ibyaha, ariko kugira ngo bakomeze barindwe Satani atabagiraho akaboko. Tubona ko rero Esteri yahindurije imyambaro nk'uko tuyisanga muri Esteri 5 umurongo wa 1 hagira hati, bukeye ku munsi wa 3 Esteri yambara imyambaro y'ubwamikazi. Nk'uko Yesu tubona ko ubwo azaba ahagurutse aziyambara imyambaro y'igitambyi, tubona yambaye mu Byahishuwe 1 yambara imyambaro ya cyami, aza yambaye mu Byahishuwe 19 yanditse ngo umwami w'abami n'umutware w'abatware n'ibindi. Esteri yambara imyambaro y'ubwamikazi ajya mu rugo rw'ingombe rw'inzu y'umwami. Hano urumva ni umuntu yemeye guhara amagara ye. Cyaraziraga kujya gusanga umwami hanga mu rugo rwe atagutumiye ataguhamagaye. Byabaga benshi baricwaga, cyaraziraga, ariko ahara amagara ye. Niyo mpamvu yabwiye nuza Moridekayi arambwira ati mugende musengere, nyuma y'iminsi 3 nzajya imbere y'umwami n'impfafe. Nyuma y'iminsi 3, iyo minsi 3 nayo biratangaje ko Yesu n'ubundi nawe yakoze bisa nk'ibyo nyuma y'iminsi 3, ariko nubwo yaje kuzuka. Na Esteri rero yaravuze bisa nkaho muri Esteri yarazutse, yagiye rwose azikari gupfa, impamvu yavuze ngo n'impfafe kuko ntabwo byari byemewe, ariko mu by'ukuri nawe ashwanya Kristo nk'uko Kristo nawe yemeye guhara amagara ye kugira ngo asabe abantu be kandi aracyabasabira. Esteri yambara imyambaro y'ubwamikazi ajya mu rugo rw'ingombe rw'inzu y'umwami, kandi umwami yaricaye ku ntebe y'ubwami mu nzu y'umwami areba mu muryango. Hamani yahereye ko atumirwa mu birori birimo umwami na Esteri. Umunsi wakurikiyeho Hamani yatumiwe mu bindi birori. Esteri wari wabwiye umwami ngo ndashaka ko ategura ikirori ku munsi ukurikiyeho, arababwira ngo muzagaruke ejo. Hamani yanejejwe cyane n'ineza y'umwami, nyamara arakazwa bikomeye no kubona Moridekayi atamupfukamira ngo amuramye. Nubwo rwose yahabwaga icyo cyubahiro, umwami kaza akamutumira ariko hamwe n'umwami kuvuga yuko ari nk'abo bantu babiri bari bakomeye. Ariko ibyo byose kubera umwuka wa Satani wari umurimo,
ntabwo byamunezezaga abona Moridekayi ko agiye gukiranuka akiri hariya. Niko n'ababi bamera. Impamvu Satani akoresha abantu ugasanga nta kintu babuze muri ubuzima, ariko yabona umuntu w'Imana aho hafi akamubangamira kandi ari nta kintu utwaye. Ibyo rero bizikuba cyangwa se bizarushaho kugwira uko muko Imana azabana ku bantu bagasigara bagengwa n'umwuka wa Satani, bazajya bakora ibintu Satani ashaka kuko bazaba bamaze kumwe nawe. Rero Hamani yanejejwe cyane rwose nuko yubashywe gutyo akagitumira ari hamwe n'umwami, ariko akumva hari ikibura igihe kibona Moridekayi atamupfukamira ngo amuramye. Zereshi tubona ko yarihishe inyuma y'ibyabaga cyangwa se ibyakorwaga na Hamani byose, yatanze igitekerezo cy'uko hashingwa ibiti birebire byo kumanikaho Moridekayi. Uku niko Abaprotestani bazokikwa n'Ugatolika bahagarariwe na Zereshi, ko abantu batatanga iyo twiga ubuhanuzi bwo minsi ya nyuma babahagarariye amatsinda. Umuhanuzi w'inyuma abahagarariye itsinda ryinshi, Maraya abahagarariye itsinda ry'Ugatolika n'urugero, umwami wa leta abahagarariye itsinda cyangwa sisiteme y'abami ba leta. Rero Zereshi yatanze igitekerezo cyo kwashingwa ibiti birebire byo kumanikaho Moridekayi. Urumva ibitekerezo bituruka kuri Maraya, kuri Zereshi, ariko mu by'ukuri bigashyirwa mu bikorwa na Hamani. Nubwo minsi imeruka abanzi bebe ubwoko bw'Imana bazaba ari Abaprotestani, ariko ubuhanuzi butwereka ko bazaba batumwe na Herodiya na Maraya n'Ugatolika aribwo buboshye. Ibi bizasanga muri Esiteri igice cya 5 umurongo waho wa 14, ubwo hereye nyine ku murongo wa 10 kugeza kwa 14. Tubona ko Esiteri yahinduye imyambaro, akambara imyambaro y'ubwamikazi kugira ngo ajye gusabira ubwoko bwe cyangwa se guhagararira ubwoko bw'imbere y'umwami. N'ubundi tubona ko uwo ahagarariye nawe usabira abantu be Kristo, n'ubundi nawe igihe kizagera yakuranye imyambaro, yambare imyambaro nawe y'ubwami nkuko undi yambaye iy'ubwamikazi. Tubona ko Yesu ubu ngubu yambaye nk'umutambyi mukuru cyangwa se mu yindi mvugo yambaye nk'umutambyi w'abatambyi, ni high priest cyangwa se priest of priest, ni umutambyi mukuru nkuko uzabisanga mu Bibura yo 4 umurongo wa 14 ndetse no mu Byahishuwe igice cya mbere umurongo wa 12 ugasoma ukageza kwa 13. Ubwo Yesu azagaruka ariko azaba yambaye nk'umwami w'abantu. Ubu n'umutambyi yambaye nk'umutambyi w'abatambyi, anicaye ku bw'Imana nk'umutambyi mukuru, ariko nagaruka noneho azaza nk'umwami ubwami bw'ikuzo, azaza nk'umwami w'abantu. Dusoma mu Byahishuwe igice cya 19 umurongo wa 11 ndetse na 12 amagambo agira ati, mbona ijuru rikinguye kandi ngiye kubona mbona ifarashi y'umweru, uhetswe nayo yitwa uwo kwizerwa kandi uw'ukuri, niwe uca imanza zitabera, akarwana intambara zikwiriye za zindi zahagarikira ubwoko bwe. Amaso ye ni Mikayeli uyavuze ngo ujya ahagarikira abantu bawe, n'uyu nguyu rero Mikayeli. Amaso ye ni ibirimi by'umuriro, no ku mutwe we afite ibisingo byinshi, ibisingo n'amakamba, kandi ku mwenda we no ku kibero cye afite izina ryanditsweho ngo umwami w'abami n'umutware utwara abatware. Birumvikana ko mu gihe runaka Kristo agomba kuba yarabanje guhinduranyaho imyambaro y'igitambyi maze akemuka iya cyane, kubera ko tubonye ko azaza nk'umwami w'abami ndetse n'umutware utwara abatware. Ubwo rero mu gihe runaka mbere yabo nawe agomba kuba yarahinduranyije imyambaro cyangwa se yarakuranyije imyambaro nk'uko Esiteri yagenje ubwo yazaga imbere y'umwami. Mu gitabo electronique, igitabo cy'inyandiko z'ibanze akanyama kwa 52 n'igice kimwe hagira hati, najyanwe mwirekwa maze mbona hera cyane, nabonye Yesu akomeje umurimo wo gusabira Abisirayeli. Ubwo ni itorero ry'Imana b'Abisirayeli 144 n'abasigaye. Ko nuza Paulo avuga ngo abazaba bakiriho basigaye mu Rwanda rwako n'igice cya 4, u Rwanda rw'Abatesalonike igice cya 4. Twe abariho basigaye akabisoma n'inshuro zigera muri 3. Abasigaye no kuvuga n'abazarokoka kugeza Kristo agarutse bakazurirwa hamwe n'abandi. Abo no bitwa basigaye. Niyo mpamvu muri Matayo 24 36 kugeza 38 ndetse na 40 aravuga ngo ubwo Kristo azaza umwe azajyanwa undi asigare. Ibyo abigiranye n'ibyabaye kumwuzure, ko aravuga ngo umwuzure waraje urabajyana teke. Ariko nusoma mu itangiriro 23 kugeza 27 aravuga ngo ibi bifite ubugingo bwose byose birapfa hasigara. Irani jambo left nuko birayera kenshi ikunze gusema nko kurokoka nubwo hamwe irisemura nko gusigara, ariko no gusigara abandi umwuzure abajyana hasigara no. Naho Kristo naza abantu bazajyanwa n'umwuzure w'ubwiza bwe umeze nk'umuriro ukongora ndetse n'ibindi byago bizaherekeza kuza kwe nk'imitingito n'ibindi. Abo no bazajyanwa. Muri Luka avuga kuri ingingo we aravuga ngo umwuzure abatsemba, nubwo Matayo avuga ngo urabajyana. Abo no bazajyanwa no kuvuga bazapfa abandi basigara. Niyo mpamvu muri Yesaya 24 aravuga ngo umuvumo utsemba isi yose, abaturage y'isi yose ngo bazashya hasigare bake, abo basigara n'abakiranutsi. Abo basigaye rero no Paulo mu Rwanda rw'Abatesalonike igice cya 4 avuga ngo twebwe abazaba bakiriho basigaye ntabwo tuzabanziza na hato bapfuye nabo bazabanza kuzuka, ariko twabasigaye no kuvuga barakotse kugeza Kristo agarutse. Urumva ko 144
nibo bahagarariwe n'Abisirayeli barokotse akarengane kababonekera ikagwa bagasigara n'abasigaye. Rero hanga yavuze ngo ku nshunda avuga ngo yuko yeretswe Kristo agikomeje umurimo wo gusabira Abisirayeli ngo ku nshunda z'igishura cye hari inzogera n'ibimeze nk'imbuto z'amakomamanga. Izi mbuto z'amakomamanga ziri ku ikanzu ya Kristo ishushanya gukiranuka kwe, zishushanya imbuto z'umwuka n'imbuto zo gukiranuka, kandi muri Bibiliya zitwa imbuto zo gukiranuka zishushanya imirimo myiza iza nk'imbusa n'imirimo ya kamere, nubwo zitwa imbuto z'umwuka kubera ko iyo mirimo iba kubera imbaraga y'umwuka iri mu muntu, ariko ubundi ni imirimo y'umwuka cyangwa se imirimo yo gukiranuka, aribyo byitwa imbuto zo gukiranuka. Ku nshunda z'igishura cye hari inzogera n'ibimeze nk'imbuto z'amakomamanga. Yambaye ikanzu ishobora gukiranuka, ariko iyo kanzu iriho imbuto z'amakomamanga, nizo mbuto zo gukiranuka. Noneho mbona ko Yesu adashobora kuva ahera cyane urubanza rwose rutamaze gufatirwa umwanzuro waba w'agakiza cyangwa kurimbuka, nk'uko muri rwa rubanza hizwe igitabo cy'urwibutso cy'ibyo ku ngoma Moridekayi akabona yuko akoze ibintu byiza, noneho urubanza rukabona kurangiza, ariko noneho yamaze kwigwaho wese. Ni nako urubanza rw'abantu b'Imana, kuko Moridekayi ahagarara abantu b'Imana, imanza zabo nizimara gufatirwa umwanzuro bagahembwa ibyo bakoze, nibwo urubanza ruzarangira. Urw'ababirwo imanza tutabona Hamani agacirwa imanza hariya, rwo ruzabaho nyuma yaho mu myaka 1000 yo mu byeshimo 20, ibyo tuzabyigaho. Noneho mbona ko Yesu adashobora kuva ahera cyane urubanza rwose rutamaze gufatirwa umwanzuro waba w'agakiza cyangwa kurimbuka. Mbona kandi ko umujinya w'Imana utazaza Yesu atarangije umurimo akorera ahera cyane ngo akuremo umwenda w'ubutambyi maze yambare umwambaro wo guhora, nk'uko Esiteri yahinduranyije imyambaro. Nawe Esiteri yambara ya myambaro y'ubwamikazi, ni nkaho mu buryo bw'igicucu yari yambaye imyambaro yo guhora. Niyo mpamvu Hamani yamusabye imbabazi, Esiteri no ari numero, nta zindi imbabazi zari ziki ku munyabyaha. Ni nako naho ngaho bizagera Yesu namara kwakuranya imyambaro. Mbona kandi ko umujinya w'Imana utazaza Yesu atarangije umurimo akorera ahera cyane ngo akuremo umwenda we w'ubutambyi maze yambare umwambaro wo guhora. Icyo gihe Yesu azareka guhagarara hagati y'Imana n'umuntu, maze Imana ireke guceceka, ahubwo isuke umujinya wayo ku bantu banze ukuri kwayo, nk'uko Esiteri yaje gusabira Hamani umwami akamubara umujinya we, nta zindi mbabazi zizaba zigihari. Nabonye ko igihe cy'uburakari bw'amahanga, icy'umujinya w'Imana n'icyo gucira abapfuye urubanza bitandukanye. Izi mvugo amaze kuvuga tuzisanga mu gitabo cy'Ibyahishuwe igice cya 11. Reka tuhasome. Turasoma mu gitabo cy'Ibyahishuwe igice cya 11 ku murongo waho wa 18. Haragira ati amahanga yararakaye. Icyo ni cyambere, nuko urumva ko ni ibintu bizaba bikurikiranye. Nuko umujinya wawe uraza, igihe cyo guciramo abapfuye iteka kirasora, n'icyo kugororeramo abagaragu b'imbata bawe aribo bahanuzi, no kugororera abera n'abubaha izina ryawe, aboroheje n'abakomeye, kandi n'igihe cyo kurimburiramo abarimbura isi. Urumva ni ibintu uyu murongo uvuga mu ncamake ibindi bice bisigaye, kubera ko tubona ko nkanga yavuze ngo icyambere ngo amahanga yararakaye. Kurakara kw'amahanga bishushanya nyine za nyamaswa yaba arizo mu byesho 12 na 13 ziza zirwanya abantu b'Imana. Nta mami azakaragara abantu b'Imana y'amahanga. Amahanga yarakaye, nuko umujinya wawe uraza. Umujinya uza ni umujinya w'Imana ugaragara mu gihe cy'ibyago birindwi bitewe n'abari abanyamahanga. Ubwo ni ukuvuga n'abatari Abisirayeli, nta mami arwanya ubwoko bw'Imana buhagarara na Isirayeli mu Byahishuwe. Rero amahanga amaze kurakarira abantu b'Imana, umujinya w'Imana uraza. Tubona ko mu gihe cya 13 umujinya ngo ugaragara mu byago birindwi by'imeruka. Nyuma y'ibyo byago birindwi by'imeruka ngo igihe cyo guciramo abapfuye iteka kirasora. Abapfuye no kuvuga ni urubanza rw'ababi ruzigaho mu gihe cy'imyaka 1000, kuko urwabeza rwaratangiye. N'icyo kugororeramo abagaragu b'imbata bawe aribo bahanuzi, no kugororera abera n'abubaha izina ryawe, aboroheje n'abakomeye, kandi n'igihe cyo kurimburiramo abarimbura isi. Kugororera abera ni igihe nyuma y'imyaka 1000 bazahabwa ubwami bwasezeraniwe bene Dawidi abakiranutsi. Kenshi muri Bibiliya igihe bazahabwa isi yagizwe nshya, isi n'ijuru bishya, nibwo bazaba bagororewemo. Nibwo mu by'ukuri ibyo mu mazi arimo kwigwanga, nibwo none bizabahabwa mu buryo bwuzuye. Hanyuma agasoza avuga ngo n'igihe cyo kurimburiramo abarimbura isi. Igihe cyo kurimbamo abarimburira isi ni ukuvuga ni igihe ababi bazarimbuka. Tubona ko ni ibintu bizaba nyuma y'imyaka 1000, wa muriro uzatwika ababi niwo none uzakora iki? Uzaza ukarema isi n'ijuru bundi gushya, kuvuga uzava ni ikibi n'igisa nacyo. Hanyuma abantu b'Imana bahereko bahabwe gakondo yabo. Niyo mpamvu rero ahanga avuze ngo nabonye ko igihe cy'uburakari bw'amahanga, icy'umujinya w'Imana n'icyo gucira abapfuye urubanza bitandukanye kandi byihariye, ndetse ko kimwe gikurikirwa n'ikindi uko bikurikiranye kuri iki. Ubundi uriya murongo
11-18 ibihugu byayishuwe ukora summary cyangwa se incamake y'ibindi bibiri bigiye kuvuga byose, ndetse ko kimwe gikurikirwa n'ikindi. Nabonye kandi ko Mikayeli atarahaguruka ndetse na cyagiye cy'akaga katigeze kubaho kitaratangira. Yabonye ko Mikayeli atarahaguruka. Guhaguruka ni ukwima nyine. Ubu ngubu yagiye gufata ubwami bwe, azabuhabwa ubwo Yerusalemu nshya izamanuka, noneho agategeka abantu be mu mahanga yose. Amahanga yararakaye cyane, ariko umutambyi wacu mukuru urumva kurakara kw'amahanga ni ukurakara kwa za nyamaswa zishushanya abanzi b'Imana, zirenganya abantu b'Imana. Rero aravuga ngo amahanga yararakaye cyane, ariko umutambyi wacu mukuru azaba arangije umurimo we wo mu buturo bwera, azahaguruka. Iryo jambo guhaguruka ubundi bisobanura ni ukwima, yambara imyambaro yo guhora. Tubona ko azahura, ariko nyuma yaho n'ubundi Yerusalemu ikimanitse nk'umugeni mwiteguriye. Uko kera mu muco w'umurasirazuba bwo hagati ukwima k'umwami babyitaga nk'ubukwe, yabaga agiye kugirana isezerano n'umugeni we yuko azamurinda nk'uko Imana natwe ijyana isezerano n'ishyanga ryayo. Amahanga rero yararakaye cyane, ariko umutambyi wacu mukuru azaba arangije umurimo we wo mu buturo bwera, azahaguruka yambara imyambaro yo guhora. Azabahora kuva mu byago 7 ndetse na nyuma y'imyaka 1000 bizaba ari guhora, maze noneho ibyago 7 by'imperuka bisukwe. Azahaguruka yambara imyambaro, ibyago 7 by'imperuka bisukwe. Icyo kizaba igihe cyo guhora. Hanyuma tubona ko nyuma y'ibyo byose ababi bamaze kuvaho, nibwo noneho azima agahabwa ubwami bwe, hakaba n'ibirori cyangwa se ubukwe bw'umwana w'intama. Muri icyo gitabo n'ubundi igitabo electronique, inyandiko z'ibanze kagiye kwa 215 n'ibice 2 hagira hati: nabonye Yesu akuramo imyambaro ye y'ubutambyi, maze yambara imyambaro ye ikomeye cyane ya cyami. Ku mutwe we umva kwakora ku myambaro n'ibyo dushaka kugaragaza. Nubwo abantu benshi bajya bavuga bati ibyo byo kwakora ku myambaro mubikura hehe, ariko ni logique. Niba ubu ngubu byashoye rimwe agaragazwa yambaye nk'abatambyi bakuru, akazagaruka yambaye nk'umwami w'abami n'umutwaro utwara abatware, urumva nyine ni logique yuko hagati aho ngaho hazabaho guhinduranwa kw'imyambaro. Ku mutwe we hari amakamba menshi agerekeranye, yavuye mu ijuru azengurutswe n'ingabo n'abamarayika benshi. Muri icyo gihe ibyago by'imperuka byagwaga ku batuye isi. Ngira ngo twabonye ko n'undi cyago cya nyuma niko kuza kwe. Azasanga rero n'ubundi azaza mu gihe cyo kugwa kw'ibyago, kuko n'ubundi Musa mu 16 kuza kwe n'ubundi bimakenga cyangwa se bishyiraho icyago cya nyuma. Bamwe bivovoteraga Imana kandi bayituka, abandi bihutiye gusanga ubwoko bw'Imana barabwinginga ngo bubigishe uko barakoka imanza zayo. Ariko abera nta kintu bashoboraga kubamarira. Amarira ya nyuma yo kurira abanyabyaha yari yarasutswe, kubasabirana umubabaro mwinshi ubuheruka byari byarakozwe. Umutwaro wa nyuma warikorewe kandi umuburo uheruka waratanzwe. Aha tubona ko nta mbabazi zindi zizaba zikiri ku banyabyaha. Nk'uko umwamikazi Esteri akimara guhinduranya imyambaro akambara wa mwambaro birahise ngo umwambaro w'umwamikazi, Hamani yaraje amupfukamira, ariko Esteri ntacyo yamumariye. Ntabwo ariko Esteri yari umugome, ahubwo n'undi bishanya ko nyuma Yesu namara kwambara imyambaro yo guhora, ari imyambaro y'ubwami, azaza yambaye nk'umwami w'abami, ntacyo azamarira abami ko Esteri ntacyo yamariye Hamani. Anshuti twe twajya muri kino cyigisho, nyemerera kubw'impamvu z'igihe dusoreza hanga kino cyigisho.